35 ngo tumwirukane muri iki kigo. Ubwo yaba ari umuhungu koko? Twamuterera imbago, ntabwo twamwiruka. Aho twamukubita amatovu, ariko hano babonye igiti naherukaga kera, umunyinya. Igiti, umunyinya. Ariko umunyinya kera ngo yashushanyaga. Iminyinya yabaga nako, ntabwo ndi umwarimu w'amateka. Cyane cyane ahantu habaga inka, hakunda kuba amatungo y'inka. Amatungo y'inka. Amatungo n'inka si itungo ryo mu rugo. Uzi Ikinyarwanda. Hanyuma noneho Reka rero. ahantu wasangaga ikivumu, Ibigabiro. byanga bikunda. Ese ibigabiro uzi icyo ari cyo? Ntabwo ntabyo nzi. Ubwo rero Ibigabiro ni ibintu babaga barakugabiye bimeze nk'amatungo y'inka. Ubwo wajya nabesha nkagira ngo nibyo kandi atari byo. Noneho reka dusabe bari abantu batari intambwe rwose. Ariko babiri ntekereza ko Oya, rwose bateze kugeraho na gifite amashyushyu. Ubu ukimbagira arakimbagira, kandi nubwo navuze ngo ni ubukwe, buriya baraza kudusobanurira Biriya impamvu. bintu ni ukundatisha imbaraga, nanjye reka mbyigire hano noneho sasa. Ati iburyo, ibumoso, tugenda tunyuranamo. Buriya uko ubona bagenda banyuranaho, niko banyuranagamo no ku kizamini. Umwe abwira ati: "Harya akabazo ka nyuma kavugaga gutya." Wambwiye kano ka answer. Ka answer. Ngo ni 0.5. Nuko gusa harya hari akantu ugize kuvuga. Sha numva karantunguye kabisa. Noneho umwuzukuru w'umuzungu akomeza acunge neza uriya murishyo ntuvemo. Ye, arabicungira hafi. Yaba dukojeje inda hasi ku butaka. Ndashimira ababyeyi ukuntu bagaragaje ikinyabupfura. Ariko uri kubona ukuntu bose batuje. Baratuje rwose. Barimo Baricaye baravuga bameze bati ko neza. tubona. Ariko rero Umva aka kantu. Barimo barabivuga, bakabireba, bakabyitegereza. Umumama ufitemo umuhogo we akavuga ati: "Ariko Mana yanjye, n'igihe byayo abandi baraherekeje." Nawe n'ubyaye umukobwa Aravuga ati: "Uyu mushanana kuko Aravuga wazamuhamye koko." Aravuga ati: "Ubwo ejo bundi ndambara urugori." Ese urebye uyu mukobwa uri imbere, usibye ko nanjye nambaye impeta, ntaho nahera. Ni umukobwa. Umwari ni umwari de. Ariko umwari ni nawe ukobwa, none se wambaye Nuko mbese bimeze. Ni nako kuri. Aba ni abahungu bambaye amakote y'inyuma banigirije, ariko Ako ukomeje kubita abahungu kandi ndeba bakeye we, ni abasore. Ni abasore. Ni abasore akigira hano ku ruhande, uri gutuma mvugishwa, niyo mpamvu. Kandi ni mu gihe ariko se njye ntabwo ndi wenyingirije. Ehe, ati Hano hari ababyeyi bagukubita. Ati dukata no dukora umurongo umwe tugana imbere, bamwe imbere, inyuma dusimbuka. Iyo binyuranyemo, uze kureba icyo bivuze. Binyuranyemo. Ababyeyi mwe mwitegereze iyo bavuze ko Kuryoha banyuranyemo, kuryoha banyuranyemo. Urakoze. Ese warenzaho iki unyunganiye? Nta na kimwe. Niyo mpamvu uze murebe ukuntu biryoha banyuranyemo. Ehe, ati imbere, ehe. Akandi wamuterepetanye ntabwo muririmba. Oya, none se uzi impamvu wabibonye? Ehe. Mushatse nta kintu mwakwibwira. Inyuma gato, abandi imbere, dusimbuka rimwe, kabiri, tugana imbere, rimwe, ehe, akandi, yego di, dukatamo umurongo umwe, ehe, ngoro tunyuranamo, inyuma gatoya, abandi imbere, dusimbuka kabiri, imbere agatambwe, aha, yego disi, yego di, ehe. Uriko urangora, uriko urangora. Yeee. Ariko nanjye reka mbyige. Nayo mpamvu ziriya ntebe ziri hariya, Urayimenya. ariko abari hafi batubere n'ibiriya ntebe ya mbere ikwiye kwegerana kuriya n'iya kabiri. Noneho wowe urimo uravuga. Urabona kugora. Uri kundogoya. Iyi kajye, yego aba. None se? Ehe, yego, ha, ehe, yego, ha, barabapatana bi muduhe amashyi y'amashyi, ehe, twagiye natwe, ehe. Ubona nanjye nabishoboye. Ii, akata, ehe, yego, imbere akandi gatambwe.